Red Blue JD. Turi kumwe amaze kumenyekana by'umweko mu mafilime menshi ariko imaze kumenyekana ni yamaze kumenyekanamo akaba yitwa City Med navuga ko menshi cyane bajya bayimwitirira bati ni Nikuze filime yitwa Nikuze abadashe kuvuga City Med bavuga mu filime ya Nikuze uyu ngwino turi kumwe mu studio zacu ikaze cyane ro kuze cyane amakuru yawe imeze asufite amahane nanga ariko abantu benshi nabwo bazi kugira amahane bakurikije muri filime uhihagararaho cyane bamaze kubimenyera ngira ngo Nikuze rero Gerard njye namurebaga muri filime nkabona ni umukobwa muremure cyane cyangwa nuko kandi muremure wabonye nishike kibazo urange mubona bwa mbere nakibajije ufite muri filime urananutse uri muremure sinzi niba ari simbizi ariko hano uri ufite ukuntu ufite agashape noneho ubundi yaro muri filime urabankorera bankorera editing cyako uri mwiza cyane nabibonye mita arukora sinashyize bo vigira buryo uyu mukobwa kubwiye ngo uri mwiza gitufata ko ari byo kandi bishanya ngo gire ko nawe ari mwiza Nikuze reka tugwikaze ariko benshi bashaka kumenya uretse kuba ukina urabona ukina uri umukobwa wahuye n'ibibazo ukabona navuye mu cyaro ndetse ukanabikina neza nkaho ko kuri umuturage ndi nawe bishe buriya ubwa mbere ndutsaje no kumaza ikibazo Nikuze muri filime abantu bamubona bwa mbere bari bazi kujya mu zamutandukanye nuko mu buzima busanzwe ategeza agira ibibazo shaka byabaga bigoye cyane kabisa ukabona arabifeeling ubundi utangiye gukina filime watangiye kuyiye filime ni City Med niyo wa mbere yego kugira ngo wende ugire amahirwe kwinjira muri City Med na filime ica kuri televiziyo y'u Rwanda ukarebwa n'abanyarwanda bose ayo mahirwe yaje gute ayo mahirwe nandi yaturutse nzahora mbivuga ni ku nshuti yanjye imwe nawe wansanze nyine mu rugo warambwira amerekeza ahantu ndamuherekeza nsanga barimo barakora casting nabikoze nk'imikino gusa birangira ngeze muri City Med yego uwiriwe turuva uri imbere ya kamera urumva nibwo bwa mbere ugaragaye muri filime ntabwo wagize kwibona urimo urafatwa amashusho ahubwo se bukeya bwari bwinshi dushushanyiriza ukuntu mbega ukihagera umunsi wa mbere gahunda bari baguhaye kugenda ukaba ugashutinga byari bimeze bite okay umunsi wa mbere byari ukuzinduka cyane tujya mu cyaro tujya gushutinga yari trailer nyine ya City Med ndabyibuka nyine ndabyuka mu gitondo kare noneho njye nazindutse ngira ngo n'abandi bataratekereza kubyuka ko numvaga ari ibintu byahatari ntabwo babyumva nyine nari nasinziriye gusa nyine numvaga njye uko byari bimeze ntabwo ariko njye nabyumvaga numvaga ari ibintu bikomeye bidakomeye ntabwo byari bikomeye ni ukuri nk'uko njye nabyiyumvagamo okay turagenda ngeze imbere ya kamera ubwoba bwaranyishe navuga noneho ndakora iki gusa director nyine akajya anyobora akambwira agira gutya nkabikora hari team nini yego yari hari ariko wenda wari utubwiye ko agiye n'umushuti wawe mugiye muri casting ntabwo ufite gahunda yo kujya muri casting byaje kugenda gute we ndakugira ngo uhite ujya muri casting nawe yarankomvensurebye arambwira gerageza bikore kuko ndabizi ko wabishobora icyo gihe rero nta kazi nari mfite ndamuvuga okay reka ngerageze kuko mvuga nta n'icyizere na gike mfite ndi umuntu utaruzi okay uretse kamera y'amafoto ntabwo nari nzi ukuntu bigenda ibya filime ntabwo nari umuntu nyine wabikurikiranaga cyane uretse wenda kureba amafilime asanzwe mu rugo arabimbwira ndabigerageza kuko ndabikora nyuma barambwira bivuze rero ngo sinema ntabwo zari inzozi zawe kuva kera oya ni ukuri ubundi wifuza kuzakora iki kuba umucuruzi mbona bikunda ari nabyo bintu nigaga nyine narabikundaga komerse noneho wiretruva imbere utangiye kumenyekana ubwo muri karitsiye byanze bikunze abantu bati dore Nikuze bahana ibintu nk'ibyo ngibyo dushushanyirize ibintu ukuntu byari bimeze uyu munsi uko byifashe kuba uri umukobwa uzwi ukina muri City Med byanze bikunze ubuzima bwawe bwarahindutse ubwo ese uracyakoresha twegerane nka mbere cyane cyane bimeze bite okay mbere
ari nige nibagirwaga ko ari ngewe na nyiraho nikuze simbyibuka kenshi nagari ino nari menyere ariko of course birumvikana ndabizi abantu bambaza ibazo byinshi nyuzeho mu muhanda twegeranyeyo hoya gusa nyine narabimenyere no kurinda nabikunda ni byiza ntago naca ku muntu mamagaye kuba ubu ngubu urumva inzozi wari ufite no kuza acuruza gukora ibijyanye no n'amafaranga ariko wirotruva imbere ya muri sinema ese wumva ari ikintu wakomeza ukurikije uyu munsi ko byifashe nta n'inzozi na nkeya mfite zo kubivamo ngomba kubikomeza kuko abantu barabikunda kandi nasanze nkora akazi karenza ko nateganyaga gukora ndigisha byinshi nkora niyo nkina filme nasanze ari ikintu ngomba gukomeza ntashobora no kureka uvuze kwigisha ni ukuvuga ngo haba hari umuntu mwarahuye akavuga ati ibintu wakinnye uyu munsi muri episode ni byaranyubatse byanyereje gutya na gutya yego turahura benshi cyane cyane na mama bakuru bakambwira hari uwo twahuye arambwira ati ibintu ukora ibintu kinange nibuka ko ari nabyo bintu byambayeho numva birambabaje ariko birananshimisha ku rundi ruhande kubera ko nshobora kuba ntanga impanuro amasomo ibintu byinshi bitandukanye kanye mu gukina byo nkina nshobora kuba ari abo wenda nkusuraho kubafata abakozi nabi yeah ibyo biranshimisha challenges wabonye mu gukina filme ni zi okay challenges ni nyinshi iya mbere ndatekereza ari imyumvire wenda benshi bashobora kuba bafite ntago nayita mibi nta nubwo ari na myiza wenda ngo nyishime bazi ko umukobwa ugeze wenda kuri televiziyo cyangwa ugaragara imbere ya kamera aba yabaye nk'ishyirara cyangwa yatandukiriye ku muco ntago ariko bimeze kandi ni akazi nk'uko namwe mukora kuri rba turabyuka tukajya gukora akazi ntago tubyuka ngo tujye gukora imico mibi hari rero abashobora kuba babyumva nabi bakona kuri televiziyo bakakwita ukundi ntago ariko bimeze n'akazi nk'akandi kariko kose abantu bakora uretse icyo ngicyo haba hari n'izindi mbogamizi wagiye uhura nazo wagiye ubona nk'umukinnyi nyine wa filime haba muri industry ubwayo ndetse no hanze nk'ibyo ngibyo uvuze by'imyumvire muri industry uretse kuba wenda itaratera imbere cyane nk'uko tubona andi mafilime nta mbogamizi nyinshi njye nasanze gusa icya mbere njyewe nshobora kuba narize ni ukuba nateza imbere koko sinema industry ndimo nkakora wenda bishobora kuba bitarakozwe n'abandi mbere yego nkagenda nkusoramo bimwe na bimwe kuko hari ishusho sinzi niba ari uko n'imyumvire ntabwo n'ubu ndabisobanukirwa gusa hari ishusho yindi iriho kandi itagomba kubaho sinema ni nka music sinema ni n'akazi nk'uko abandi bose bakora akazi ni abanyamakuru se ni yego ntabwo ari uburara bundi butandukanye n'akazi oya nkeka ko kuba ndi muri cinema industry biramfashije cyane hari ibintu byagiye bivugwa muri industry abakinnyi bamwe na bamwe bagaruka ku kuba habamo akavuyo mu gihe cyo gukina filime ugasanga umunsi ugiye gushutinga ugiye gukina scene yawe nibwo bakuzaniye script cyangwa se nibwo bakubwiye ati bwa bundi ntabwo uri bwambara ikanzu tugiye kukwambika ijipo ugasanga uko wari witeguye siko bigenze icyo kintu warakibonye nawe njye ndakeka ngira ngo ari nka gahunda baba bihaye ku mafilime yaba atandukanye bakora kuko twebwe script zitangwa mbere iyo uje uba ugomba kuza uyizi ntabwo uza gusomera kuri set uba ufite schedule yose uko iteye ntabwo rero waza kuburana umwenda kuri set kandi biba bizwi ko uhari bitewe na script baba baratanze mbere ubwo ubishinzwe abazi imyenda n'ubundi uzambara nta kavuyo ngiye kagaragara kuri set ya set imeri njya mbona ntakwego uramutse uhuye nacyo dore ko unafite gahunda yo gukomereza ugasanga ni filime ugiye gukina ariko ugasanga uko wakinaga muri set imeri siko bimeze muri iyo filime wabyitwara mute njye numva ko nshobora gukosoraho gatoya kuko ntabwo ako kavuyo nkamenyereye nkasanze nabakosoraho gatoya kugira ngo dukomezanye neza nkeka ko bishobora kuba binadindiza benshi mu bahura nabyo njye ntabwo mpura nabyo ese wajya gukina udafite script uwo munsi bakaba ariho bayiguha njye nabishobora wabikora njye nabikora ariko ndumva byangora kuko ntabwo byaba ari byiza wenda tuganire ku musozi w'ikiganiro cyacu nk'umuntu utakuzi ukubona kuri televiziyo ni nk'icyo wenda wamubwira abantu batakuziho cyane cyane ushaka kubana kumenyaho
kintu batanzeho hamenya hose n'ikigaragara kuri televiziyo. Imico ya imico ya ukunda cyane kurenza indi niye. Nukumva abantu ndakumva ndakumva umuntu uko byawe bimeze kose uko yaba ameze kose ndagutega amatwi abantu. Aho byaturutse ariko Nikone reka twakire telefone ebyiri umuntu ushaka kuganira nawe ushaka kugira icyo akubaza turamwakira kuri telefone hanyuma tuze guhita tunasoza cyangwa se turere no kubutumwa ubutumwa bwaba buhari twumve kuri telefone uduhamagara. Allo allo mwirewe neza barakumva hanyuma ikibazo twihuta kuri Nikuze ndamwemera urakoze cyane ati ndamwemera turi kumwe arakoze cyane undi muntu umwe kuri telefone hanyuma tukareba no ku butumwa ngira ngo Mishu harimo ubutumwa nka bubiri warebamo nabwo akaza kugira icyo abuvuga wi wahageze amakuru ni meza cyane Nkuriza no Claudine akabiza n'umuntu w'umudamira cyane. Claudine uhe? Claudine uri ku buhanga bw'ibyuma. Halo? Oui. Urikumbwira? Nuhe uri gusuhuza Claudine uhe? Ngo Claudine ukina muri filime ya filime y'amakuru ya Rwanda. Hey. Okay. Nago yitwa Claudine. Ariko arakumva agira icyo umubaza niba ushaka kumubaza yitwa Rora Musa. Nikuze. Eh. Ndabari. Oya nakibazo bibaho rwose. Eh, ndabonye ngira ati none mutaramo ndamwemera cyane. Nsaba. Message zo ni nyinshi cyane. Ruwitwa Peter avuze ati acanye ku maso Protenawe ati yowe arashaka namba zawe. Claver ati turamukunda gusa kina role iteye ubwoba. Louise we kabisa Geraldine nange nabonye ko Nikuze ari mwiza. Patrick nawe ati ese mu buzima busanzwe ukora iki uretse kubukina film? Ubu ngubu uretse imishinga ndimo gupanga nancuwa gukora nyine mu minsi iri imbere ubu ntacyo. Uwitwa Frederic ati ufite boyfriend? Yego ndamufite. Didier ati mu buzima busanzwe ubutuje kuriya? Ntabwo ari cyane. Ntabwo ntuje muri filime. Ntabwo utuje cyane? No, ndatuze ariko ntabwo ntuje cyane. Ngo ese usanzwe uri umuhanzi? Oya ntabwo ndiwe. Uwitwa Alice avuze ati uvuka he? Mvuka Tanzania. Wavukiye Tanzania. Yego. Honore nawe ati who is your role model actress? Angelina Jolie. Aha. Uwitwa Robert ati ati you beautiful, aimable ati turamukunda cyane ariko ibintu byo gushaka kujya gusura ababyeyi nabivemo akora akazi. Muri hari episode ukino yo gusura ababyeyi. No ni ubushize nashaka kujyayo producer ansomera nyine ubusinzi umwanzuro nzafata nibihangane bategereze. Yego urakoze cyane reka dusoreze aho wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Red Blue JD. Filime watangiye ku iyi filime ni City Made niyo wa mbere yego kugira ngo wende ugire amahirwe kwinjira muri City Made na filime ica kuri televiziyo y'u Rwanda ukarebwa n'abanyarwanda bose ayo mahirwe yaje gute? Ayo mahirwe nandi yaturutse nzahora mbivuga ni ku nshuti yanjye imwe nawe wansanze nyine mu rugo arambwira amerekeza ahantu ndamwerekeza. Red Blue JD turi kumwe amaze kumenyekana by'umweko mu mafilime menshi ariko imaze kumenyekana ni yamaze kumenyekanamo akaba yitwa City Made navuga ko benshi cyane bajya bayimwitirira bati ni Nikuze filime yitwa Nikuze abadashe kuvuga City Made bavuga amafilime ya Nikuze uyu nguni turi kumwe mu studio zacu ikaze cyane ro koze cyane amakuru yawe imeze asufite amahane nanga ze ariko benshi bashaka kumenya uretse kubukina urabona ukina uri umukobwa wahuye n'ibibazo ukabona uvuye mu cyaro ndetse ukanabikina neza nkaho ko kuri umuturage ndi nawe mishe buriya ubwa mbere ndutsaje no kumaza ikibazo Nikuze muri filime abantu bamubona bwa mbere bari bazi ko kujya muzamutandukanye no kumuzima busa ategeza agira ibibazo
byabaga bigoye cyane kabisa ukabona arabifeeling ubundi utangiye gukina nanutse uri muremure sinzi niba ari simbizi ariko hano uri ufite ukuntu ufite agashape noneho ubundi yaro muri filime urabankorera bankorera editing nako uri mwiza cyane nabibonye mita arukora sinashyizeho vigila uburyo umukobwa akubwiye ngo uri mwiza gitufata ko ari byo kandi nshanje mubwire ko nawe ari mwiza nikuze reka tugwikare ariko abantu mbese nabwo bazi kugira amahane bakurikije muri filime uyihagararaho cyane bamaze kubimenyera ngira ngo abisha nikuze rero Gerard njye namurebaga muri filime nkabona ni umukobwa muremure cyane cyangwa nuko wicandi muremure ndabonye nishike kibazo urangiye mubona bwa mbere nakibajije en fait muri filime urana